Nonese ku buryo ufata stock yose na ukiyibagirwa ubuze uwariye bo nge ntabwo nafashe stock yose ahubwo nabwira umukobwa ngo ati nafate bimwe abimuhereze natwe dusigane ibindi imbaraga cyangwa wambwiye ko byose yabihaye uwo mugabo ungara gutyo nutumye ukura kuki umusozo gusa umva iki kintu rero fate njye karo jya kuvama andufamire amazi rwose nkara Nu nu corata șeri, șeri nu reva cum mesi la gatiu. Nu mă rog oruguaj. Cabrete, cabrete. Ați n-am găsit niciodată namaz. Gute. Ha, nu era cara. Tu gându tu ești, tu ești. E ca un giri. A gândit da o gonu cam nu va fuga Cosu șați cum că cuia cu ivam? Jindi cumva, gom, jindi cu lucra ca zicu bujura, ca ca zicu cumva cu cora, ori cumva, devii viu na cora ca des. Nu este urmări ca zicu bujura, este turma. Cu bizi care te-a tăiat de tunze, vrea de la bine. Nu este cam bază mugge. Nu am văzut șobura cu cora când a caza, când a tăiat cu bujura. Ufita ca este nu faci cu cora care a tăiat cu avonia când? Care nu cod ufite, care nu cod cu avonia. Koko tubeshejeho ako reka maze nkubwire ibaza aho ngeze uri kumva aho ngeze mama za kongomboza mani bamfashe oya ariko rira ryari ikosa ryawe ryari ikosa ryawe aga ibyo rero byatumye uva mu kazi kandi uzika ariko kazi konyene dufite reka nkubwire ngiye ngomba kukareka uri kumva ese kuki ubundi uri kumatiriza kuki wumva yuko ubundi tutakora mani ngo tunakora twakubyemera tukajya no kwanyo tuganahinga mani tukweza bari tukanahinga n'amasoro ariko ibyo bintu tukabiye nge ntabwo nzi guhinga kandi ko kazi menyereye urumva ahubwo wowe twahindura imikorere bise nge ndahinga nzi guhinga ngoma ari hehe papa hindura ambi sibyo ngiye kwigendera nako nakuma muri ubuzima ari byagenze ute abaye bibaze kugeza ubu yaka isigaye ari kwanye gukora isigaye bakunda Amai, kugeza aho ngiye ngo mumese mwogereza inkweto n'ukuntu ibirenge byawo biba bisa ngo nanajye kumuvomera mese uri umukozi we ndabizi niba ukuru nyine nawe bimuma nawe bimakoze yaka wumvuye kubavomera ngiye nako naguma hariya ndigende umva se mva kaka gabo kishwe n'urwagwa gafite umusatsi wapfutsemo hano hejuru kaya kasigaye bakunda ushatse kumbwira ko yinjiye mama wa Smart Sikiva kunda na ugei nava shiri bari bararara na yaka ingo rjami mchumbati. Angaza koko. Iri ya mga? Ye? Arate nyuka nuburiyo na mchumbiti. Yabu zahana rara. Na uwe mniti. Nanoe ni? Yaba ye papo wawe. Nesubu ari avu kibina tazo. Ya nibjo nibjo. Hese habesh. Arate nyuka. Waya nibjo. Aku naba anobari ya mga naro. Uburiyo na mchumbi. Yabu zahana rara. Ari kondomi. Ari tujendi. Chano tujendi. Njewe nyumva nka papa wawe sibyo cimbere tugende ugiye kanagaranga ntagaranye tugende umva ndaje sibyo ntutinde ariko ntutinde dufata umwanzuro wabiraje ni dewe jesus rwiki rwiki se kiriya mfite amazi eh amazi arahari yose mayi nyanje nyanje mani ni amato Mama nini nyanje? Nyanje. Se komoro rimo cha muri ikaritsera. Muna rubwa mbere nkubonye aha hantu tuye. Abantu bose bari muri ikaritsera basa niko baze. Ni 99 kwijana ku bantu batuye nanga ndabara. Kuko nese ka kubahahira hanga hafi ya bose ndabara. Bamenye tuse tare na mudugudu. Ee mudugudu subuye akira abantu benshi kundusha. Umuntu kumfura kwakira abantu ijana mudugudu yarenze umwe nabwo w'ikibazo. Eh. Ya no iko kwa Said. Kwandi? Umukozi wawe. Kwandi? Ndi umukozi wa kwa Said. Kwa Said. Ano ye. Muri karabaye? Eh. Amaye nta. Kwa bitunda nkaye wageze muri urugo gute. Ane se kuba nitunda nakaze. Ba ruguza rushobora. Muri ziriya nduru umugabo wirukanye umugore n'abana n'umukozi zuko ushaka kubuhaje n'umwe umukozi wa 20 muri uko kwezi akushaka ufite amagambo menshi oya ndi
kugira amagambo menshi kuri nyine numara kubimenyeza hagacu kora ntago ari urugo gusa icyo mugiriye inama twari neza ko byaje nda kose ndacunze neza mwazahava mura ndabubwire cyanzanye n'akazi nta kindi cyanzanye kwa sahibi nta kazi kanzanye nta kindi cyanzanye cyo kumbwira rero ya nta kazi nta kindi inama nakugira ni mwe usawe icunga kuko byagenda kose sahida za kuvuturaga ko hahori nduru se mazi ko ari abakiriya banje hagaruwe wa mbere byaba bibaye witwara se bitekereza ubwitonzi ufite ntago bwo gukora muri aho Icyanzanye njyewe n'akazi kandi ibyo ngibyo ntabwo biri muri mushingano zawe n'abandi baje reka baje mu kazi ariko bagiye bibatunguye kandi hano wahavuye ari babiri kanuza basanguye yabirangije ndamuza oya aha ngaho genda rero ugereye amahoro cyacyo cyo none Saida aracyica tu Je ne sais pas si tu es un homme qui a été fait. Tu es un homme qui a été fait. Tu es un homme qui a été fait. Tu es un homme qui Nsukuru kumfatanye na nari wowe urajujubya umwana wanje na Nisoni uzi cyari cyo wowe kuse namujujubye kuko kimbere tugenda somani kuko kuri ni gangi kuko urikumfata ngo tako ako tubumchaka ikiko urutaka cyangwa wandi kweko amanye nkasobukwe niko batabya eh rika ngo batabya we uyu ni umugabo wanje uri gufata gutya hasoni Uyu numugabo wanjye uza ufatishwa gutya. Nde wa mugenga. Uyu numugabo wanjye uza ere ufata amashati ubone. Uyu numugabo wanjye wambwa urumva. Ndere umwana arurabise. Akujya ngo ufatire umugabo gutya uza ufata amashati ubone. Ushaka kumucyura muzo mufasha amashati. Wakomezanya no buyarwa. Hari birenze. Wajyana umwana wawe. Uyu numugabo wanjye. Bose. None bare uri kubuza n'umufasha mu mashati wowe akoma mu rwo kunsuzuguza inoma ntagarimbwa n'umugabo wanje ehe warabyibagiwe se sa yi uri umugabo wanje bose hanyu bakinzu urakoze cyane ndabimenye agora bizi gusa sinakekaga ko wakora ibintu nk'ibi ngibi narabikoze narabikoze uko vima uri umugabo wanje ndabikoze Ce n'est pas possible. Tout ça, cigarana. Il est très chaud. Tu viens de me dire. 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 Tu viens de me Je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un homme. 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 Ibyo birakureba ntago bindeba urumva subiraho vuba uzaje kumbabarira fete utamvugisha amagambo menshi
mvira mu rugo simushaka. Kandi nawe winjira hano narakwiyamye nawe. Ntabwo wemere kwinjiza umuntu wese ubonyana. Ni wongere nawe uzamukurikira. Cea de bungu cawe, ca cum chanzanie mumașati, ugai tu git cu curosir guiz. Bravo, o amesi jagaciro, rumba. Purjo nu rugi ce cu narim fute, ni o trimui suca, i o trudan. Umva fita maurun di fri, di cum una madamu anjuni umvamu, nani hamu umvamu. Rugi ce cu narim fute, guai se rangi, hari, o amesi jagaciro. No mam, I love you, I'm gonna love you forever. Buri rero akino kiratumuga kirakihungu cyaje buriya nago cyakungura uba kugi ku buturushyuro cyose kujyanje habye gikomeze isore cyare cyaraka cyari kunye ngo cyagumara wagitwitse urushyiro bwiza bona dread ziranyeganye n'ubwo ari ihungu cyaka ariko naba cyaratumuga bakene urumva sokwasa ngo cyaratumuga turyama ngo mushukira cyushye amashuka tukanyeganye aba cyushye urabundi kandi abashyushye Rumnangani, tu vas cuicari. Tu vas cuasoca. Tu vas cuicari. Cyane bimaze iminsi nishe y'ibyiriya ku muntu ushuti yanjye ariko nawe ndabona asa nkaho yanyirukanye nabuze ahantu njye. Namujya? Tusabura ahantu cy'umukobwa gusa nasubije ibintu bibaho. Cyabyanshanze ahubwo se nashyira wamfasha. Se nakanga kugufasha bibaho umukobwa gusa nawe hari umuntu wamwe serivisi kuko. Cyane niyo wamumva nibereye nkajya mbona uko ndyamo byonyine gusa nkabona buracye wakoze. Yego. Ushaka aho kuryama gusa cyangwa n'akazi? Chiar mai acasă, cu zece ani.
Ngiye ngo nenge no kujya kuryama ahubwo reka mpite ngusigaho usigara ukora nawe. Si byari kibazo? Kandi ikintu cy'ambere ni discipline n'ubunyangamugayo. Induru ya hari hepfo ndayizi sinyishaka iwanje. Erego ntago byabura ngango yo. Barakorana bura mutipe ni mubi yo ganja nyibireka zakukata ni muhura amasoko mazo ibana zanka tyewe eba ijye kumbwira ngo ni umukecuru apfa kuba afite amafaranga amfata neza ariye ndiye ndakaboga buri munsi ijye nyamukoze yo kumbwira ngo ni umukecuru nubwo yabangana na mama apfa kuba amfata neza nanyi nka muryohereza mu buri uko twanwa we wasokoje tumeze nk'icakwa uri amukoboye arakumerera n'abarakuzanye nushaka rero nibuze ubwenge ya uri cyuti yange urabizi nibuze ubwenge arahantu have mwana arahantu have wabona n'ikindi kimama gifite none nifungo rya tanje ayo ramacacuru nawe ari kufunga mwana wallahi izo nama za uri kungira uramugore ntago namureka izina ry'Imana ndakubwiye nyiriyene uramugore ntago namureka ibyo mumbwira ngo umukecu umva sha uraje noneho ubisiragi jewe umva nari nkura we nk'icuti yange uraje ubizira nawe sha nubwo mwaza n'ikirago namureka nge cecu rufata neza kuri yo sawubwo nayanyu muri kuri sawubwo yo Gihozo hasi iyo bakomanze ntago uba wumva ko ntabwo nari nabyumvise genda urebe uwo muntu yukomanze ndi bo nabikubwire siko mugore yagarutse
Ese ubu ngubu ni ibibazo none yaje afite amahane none ishaka ngo musubizeye ngo arantwitiye ngo agize gute ngo ibintu byose ngo nzajya ngendera ku mategeko mbese nabonye ngira umurundi kazi none ndabyakaritse kuko nabyo babikeneye cyo bibuka ko abagore bagira amatwi batagira amaso tugamba twiza dusurprise dutunguye turi aho ngaho gose ikintu namukorera ni iki ikintu ngiye niba wakorera umugore wawe nkurikije ukuntu agukunda nagutwitiye nk'uburyo yifata kandi nta nubwo kuba ntaga gusuzuguza muri sosiyete akurikije nyine ibintu biba byarabaye aragukunda cyane wategura akantu k'agasurprise k'akarori ukamwakira ukanakora n'ibirenzeho nk'umugabo nyine kuko urabizi neza ntabwo umugore wamufata nk'umwana wundi mu gihe yageze akana kandi koko uvuze nk'ubizi nabonye zikunda kunda indabyo cyane aje akisanga muri iyo mundi nta kintu na kimwe yakora uretse guhita aca bugufi akavuga ati shirini kandi ugasaba imbabazi aramubabaje aho arazi dushobora kuri romantike kandi nk'utwo ni utuntu tuzima niko biba bimeze ugomba kubigendamo neza nyine abagore se si ubazi wowe ya nabo ubundi umuntu rwose agafaranga kawe ndaza kukagura ntabwo birenga iminsi ibiri kuri mu bakiriya beza ngira se icya mbere ni ukubizirikana kuko nanjye ngira ngo ubuhanyo rubibona nshaka ko urahora haringaniye nta byo kumanuka bwo ukazamuka kurushaho wivunika kandi nibyo mbwiye ahubwo ndifuza ko nawe wazabiza akabona ko nyine mfite inshuti mbana neza henda hari ndi tayari ntabwo nakanga kugushyigikira kuko urugo ni ikintu gisaba abantu ntabwo ari ikintu wakora wenyine nasanze hari ako kabari kuri ka kabari kanoza kuri ka kabari ka korodine uravugisha ukuri kuri niho kabari mpereza umupira hariyo mpereze na kiriya giti ngiye kandi mbanze guca itungo ndaje ndetse ujyane guma aho ngaho